Murakoze studio. Kuri uwa gatandatu nk'uko bisanzwe habaye igikorwa cy'umuganda rusange, by'umwihariko hano mu mujyi wa Kigali. Uyu muganda rusange ukaba wabereye mu murenge wa Mageragere mu kagari ka Nyarurenzi, aho Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu Musabyimana Jean Claude yifatanije n'aba baturage mu guca ibyumba by'amashuri. Abaturage bitabiriye umuganda bavuga ko iki ari igikorwa cyiza cyane, mbese kibafasha no gusabana. Ndagira ngo mutubwire amazina yanyu n'icyo uyu muganda uvuze kuri mwebwe. Murakoze, amazina yanjye nitwa Uwibabariye Sara, nkaba naje kwifatanya na bagenzi banjye gukora umuganda usoza ukwezi kwa mbere. Uyu muganda icyo udufasha ni uko turimo turakora ibyumba by'amashuri. Dufite abana biga hano kuri convention, abana b'abanyeshuri rero bacu bigaga babyigana kubera kubura ibyumba bihagije. Murakoze kudukorera ubuvugizi tukabona ibindi byumba by'amashuri. Twishimye cyane n'ikimenyimede, twaje turi benshi, dufite morali idasanzwe kubera uyu muganda rusange wadushimishije twese. Reka tuvugisha n'abandi. Sibyo koko murabona ko abaturage barishimye cyane. Reka tuganire n'abandi. Ndagira ngo mutuganirize iki gikorwa cy'umuganda, tubuganize kuri televiziyo Rwanda. Mwebwe uyu muganda uvuze iki? Umuganda ni mwiza cyane, turi gukora igikorwa cy'urukundo cy'amashuri, turi kubaka convention. Twaje mu muganda twishimye, turi abaturage benshi, nuko uyu muganda umeze neza nta kibazo. Ubundi se abana banyu bigaga hehe? Ibi bivuze iki? Abana bacu biga hano convention. None ese ibyumba byari bihagije, ubu bimeze bite? Ibyumba ntabwo byari bihagije, niyo mpamvu leta yagize kugira ngo izaduhe andi mashuri kuko ntabwo yarahagije. Studio rero mwabumvishe aba baturage muri morali yo hejuru hirya no hino mu mujyi wa Kigali ndetse n'ahandi, barimo baragenda basibura n'imiyoboro y'amazi mu rwego rwo kurwanya ibiza. Ahangaha rero by'umwihariko kuba haciwe ibyumba by'amashuri, ibi ni ibigaragaza ko hari gahunda ya leta yo gukomeza kurwanya ubucucike mu mashuri hongerwa ibyumba by'amashuri. Ubwo rero umuganda wo urakomeje, nubwo bamwe bagiye gusoza barahita binjira mu biganiro bahabwe ubutumwa butandukanye burimo ubujyanye n'imiyoboro ndetse n'uburyo bagomba kwitwara no kugira isuku ndetse no guhangana n'ibibazo byugarije imibereho y'abaturage. Murakoze cyane studio, turabashimiye.